uko ngwino yaba yatanze kirego muri RIB kandi Karara asanzwe afite ibirego bine muri RIB muri RIB Karara atitonze ashobora kwisanga mu ntambwe 90 zo gufunga Karara afite akoresha strategie y'uburyarya ni strategie ariko yiganye umupampeya kuko muri yago ni umuhanga mu bijyanye no gukina n'amaranga mutima y'abanyarwanda uje wibaza umuntu wavuzwe mu byabwenge akavugwa mu gutera inda zekbi akavugwa mu bici nibindi bijye bitandukanye ikiganiro kimwe kikamweza cyonyiro kirangira gataba big energy bayoboka aba big energy ubu ngubu ni benshi Karara rero yagiye muri uwo mujyo arimo arashaka kwigana uburyarya bwa yago akamwikundisha kugira ngo yati warayibonye ko Karara adakoze ikiganiro kiba kuri Sabe ntagarebwa hari ababuze ikintu avuga uramukoma akabura icyo avuga agatangira guhimba yimba ibintu none hari ikintu yavuze chance cyane ngo ndi umutinganye nibyana biri Kigali man nubwije ukuri nabiriya bintu yago aba yivugisha ngo baramwanze nta munyamakuru wa YouTube wanzwe nka Sabe tawe ariko uzi nkubu ducakiye video ya Sabe ari kwikinisha urashaka uyi mfite amatsiko biragoye kugira ngo ubone umukobwa mwiza muri Kigali iriya video utayifite niba umuntu ageze ku rwego ashobora kukubwira ati ngiye ndagwijyumba $1 ariko ntuzatanga ikiganiro hariya nawe muhe bibiri nawe mufate nkubwira uti ni kwa Sabe yaguhangaye n'igihumbi ngiye ndagwijyumba 2500 ntuzahesaba ikiganiro none se Sabe araregwa iki genda savura tsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire shama mudukurikiye muri mu bice bitandukanye yitwa Kamarade Faxman ni umusesenguzi mumenyereye cyane kuri iyi mihanda turamufite live Kamarade umeze neza n'amahoro neza ndakomeye kandi asubira ufite imbyo asasi ni imbyo wowe nani ka clipo iyi akavura se iyi ni Kigali clipo zone kandi brand ambassador wayo mangomba kuyiteramo byanga byakunda ariko nakabeho karahari mana wabibonye ndashima imana nta kibazo ubuzima bumeze neza imibereho ni fresh cyane aho karara ngutera kandi eh karara nawe yavuga ngutera kandi kandi nari ndimo kubona se ndayifite ndabikuye he ubu ndayifite nyine nimeje ikintu kinungwe buriya nkuka buriya abakobwa menshi babyariye mu rugo bakiri n'abato hari igihe bagira depression biriya rero biriya aba yavuze mba ngiye mbifata nk'umuntu uri de afite depression inarenze sinzi depression irenze yigeze ku rwego ruri hejuru ya depression ukuntu babyita kubera yuko ni umuntu ubona utekereza yuko ubuzima bubi yabayemo n'abandi babubamo no umuntu nyine byo avugana namwe murabibona kuko iyo uvuze ngo umuntu atera kanta of course hari ukuntu umuntu ajya muri salo agasa neza Kigali Clipper Zone niyo salo ya mbere mu gihugu cy'u Rwanda umucungo wa mbere niko nawe rujama phone ari we mukiriza cyane kabisa bivuze iki rero niba sinzi kuna abanyarwanda babifata babifata ukundi ariko hari aha barimo gusebanya aba hari imishyari aba yabuze ibyo avuga hari ukuntu umuntu aburi kintu asebya ku muntu sinzumva niba cyo baca cyayo yego hari ababuze ikintu avuga uramukoma akabura icyo avuga agatangira guhimba yimba ibintu none hari ikintu yavuze chance cyane ngo ndi umutinganye nibyana biri Kigali ako kibaze ako tekereza ndamutse mbaye umutinganye bitekereze nawe bitekereza ikintu cya mbere nagize urugo nzi ukuntu urugo ruryoha ndabizi nubwo nyine nta byera ngo de cyangwa nawe nanjye njyenyine ariko uburyohe bw'urugo nabuze rero iyo uvuze ngo ndi umutinganyi haranje abanze bamaga ama voice note menshi bamuseka cyane biba bikwereka rero depression ya karara uburyo bigenza ntaraga icyo bivuze gusa na oya gutera kanta ntabwo ari ikosa nanayitera kimwe nuko twasanze na ba mama bayitera bamaze imyaka n'imyaka none se ba mama kanta biteye yagiye mu bwongo none se ubuwe ko yisiga ibirungo byinshi mu maso buri cyakwereka Karara akiga oya buri yaritukuje ariko nitukuje reka nkwereka ifoto ariko muziranye kera Kamara
kugira ngo mbikwereke kiranye kera cyane reka nkwereke ubuse navuga yuko kanta yagiye mu bwonko ngiye kavuga ko yisize mu korogo uyu niwe ke baba we nuko yasaga suko yasaga se reba ukuboko ariko nuko yagerageza no kwisiga n'ubundi urabona ko ikirongo ni cyacyo urabona ko ikirongo ni nini cyacyo ikirongo ni nini rero ngaho mumbwira umuntu bitera kanta kugira ngo ase neza no kwitukuza ndendaga foto neza bora kakura neza Agora nisso. Agora já era na fresheri. Mas aqui vamos meze, bivuze ngo mane kugira isuku. Ntabwo tuziranye. Ahubwo njye ukonda umusesenguzi. Ushobora kuvuga ikintu nakunze kimwe gusa. Ntacukumbura nkamenya naho wavukiye, aho wize, uri yanyaga kuburiri. Amakesha. Ya. Ikigano kimwe cyasibwe kwicanoye. Ibintu byasabye nyango byahinduye imirishyo. Abantu bakurikira ibiganiro nkora nababwiye yuko Sabe azahindura ikibuga. Buriya Sabe mu banyamakuru dufite abahanga kuri YouTube n'umwe wumve ngo n'umwe mu ba mbere. Kuko iyo urebye inkuru agenzi zikorwa kuri Sabe agakomeza agakora bo Sabe yavuzwe mu gufungisha Ndimbati. Yego Sabe avugwa mu ko yaba ry'amafaranga y'abatumirwa cyangwa y'abantu ari gusabira ubufasha ibyo bintu byose ahangana nabyo nkubwije ukuri na biriya bintu yago aba yivugisha ngo baramwanze nta munyamakuru wa YouTube wanzwe nka Sabi Hawe uzarebe n'igihe kinini usibye n'ibyo ngibyo uzarebe inkuru yose ya Sabe tuyicuruza ukwezi hari n'amacani zamura ubu ngubu wabo bose bateye hari cyane n'ubwambe urimo aremera abana ndee oya Sabe aremera abana ariko aremeye na karara abonye ko cyane uyu mukamera abana simuzi uyu mukamera abana uyu mukamera abana ni wehe bivuze kirehe bivuze ngo Sabe ubuhanga bwe ashora gukora comeback dore comeback yakora ni ingije eka nayo mwigire cyangwa se ngombwa umuvuno Sabe yakora nuko ugaruka ikiganiro cyambere akajya kuri camera akigaragaza ntamutamuzi n'azo munarihisha ari umuntamuzi none se nibonye hano muri Jones Comedy ko bari mo baramukinaho urwenya bivuze ngo rero Sabe yaza akavuga ati ya systeme yago yakoresheje urabyibuka ikiganiro cya mbere yago yakoze akora comeback gifite 2600 na Sabe rero nukuza byaba ari ukuri byaba ari ikinyoma akanahimba script noneho akitereka akavuga ati namwe mwaranyanze n'uyu mwara karara agahita aba umwanda muri mihanda ariko nanone bitewe n'uburyo ki karara yitwaye muri iyi game usibye no kuba we byamurangiza hari n'abantu bizarangiza kubera yuko byarashoboka kuko hari itangazo nabonye n'umujama wanjye nawe ngahitangaza n'umuntu wabimbwiye ambwira yuko ngwino yaba yatanze ikirego muri RIB kandi karara asanzwe afite ibirego bine muri RIB uri kumva birakwereka ko karara atitonze ashobora kwisanga mu ntambwe 90 zo gufunga ikindi bro karara afite akoresha strategie y'uburyarya ni strategie ariko yiganye umupampeya kuko buriya yago ni umuhanga mu bijyanye no gukina n'amarangamutima y'abanyarwanda ujye wibaza umuntu wavuzwe mu biyobyabwenge akavugwa mu gutera inda zekbi akavugwa mu bici n'ibindi bijya bitandukanye ikiganiro kimwe kikamweza cyonyine kirangira kigahita ababigi nabyo bayoboka ababigi nabyo ubu ngubu ni benshi karara rero yagiye muri uwo mujyo arimo arashaka kwigana uburyarya bwa yago akamwikundishaho kugira ngo yati warayibonye ko karara adakoze ikiganiro kiva kuri Sabe ntago arebwa sinzi niba warabibonye ibiganiro byose yavuze kuri Sabe byamwubakiye platifomu byaramukoze neza ko ikiganiro cya mbere nubwo kiriya kiganiro bagisibye ntagabo z'amadolari 300,000 ntago yabura bivuze iki rero bivuze ngo ari gukoresha kata abantu benshi zabishe mbese ni ngwino ndebe wabisibishe cyane ribwe yamutegetse hari itangazo nabonye rya DC Clement bavuga yuko abantu bose bakoresheje iriya video babatera strike so bishobora kuba bamuteye strike cyangwa wenda baramureze akitaba cyangwa wenda ari ubwoba yagize erega buriya nubwo biriya bintu abikora
hari n'ukuntu umutima namu ugaruka akumuntu karagaruka ukitekerezaho ese ibintu nakoze ni kubera iki impamvu ya mbere ikintu karanasabe bapfuye ni iki amakuru mfite karara yashatse kwishyira mu ntambwe 90 zo kubishoreke yasabye iriya modoka sabe yahaye ngwino ndebe siko bimeze niyo yagombaga guha karara akurwa mu mwandiko karara yageze ku rwego niwe wakoze ikiganiro abizi ko hari ukuntu hari agatsiko k'abakobwa nk'umunani barindwi bagendanaga na sabe biriya bintu sabe nubwo byari buzamugwa amahoro kuko buriya ujya n'abagore batanu batandatu kandi wubatse uri umugabo igare ko hari ikintu kizavamo icyo gihe rero karara yabonye yuko nta yindi sisitemu ari bukoreshe aravuga ati ngwino ndebe andi namba Anjeho niwe bahaye imodoka niwe bari kugura ama iPhone niwe bari kujya mu Bubiligi sabe buri aravoyaje abantu banabimenye yagenda yagaruka kazana laptop karara ukabimenya ibintu nk'ibyo ngibyo aho ngaho rero niho haje urwango rwari rushingiye ku ifuhe ryande byangwino ndebe mishari niyurebye n'ibiganiro karara akora abikora atameze nk'aho ari gutabariza ameze nk'aho ari guhuruza icyo bita guhuruza gushinyagura urakoze cyane abikora ameze nk'aho ari gushinyagura kubera ko nta nama zirimo wumva harimo yitsa ku busambanyi n'ibintu byagiye bikorwa nk'aho ariho babikoreye ikintu cya mbere ngwino ntago ari murumuna wa karara ntago ari mubyara we urashya warura iki nizihemuwe ufitiye ngwino na sabi ikintu cya mbere ntabwo tujye tubona umugore wa sabe ari karama twemeze cyangwa rwose ndagukunda urugo rwacu ni urugero bivuze ngo yarabibonye yuko hanyuma akoresheje ijambo rimwe cyangwa iz'impimbano zangwa n'undi na sabe warakabonye aka video oya ntabwo nakabonye gusa icyo nzi cyo sabe ararwaye ari mu Bubiligi nihari turavugana yego arimo aroherwa se ameze neza arimo aratora mitende ako nyine na agusubiza se ibintu bingana gute abantu bazisabe nawe uramusabe yirya ku bantu nawe subize se yeze nuko ari koroherwa ameze neza abantu bamusengere kandi rwose isimbi izagaruka erega bro naje gusanga industry irazenguruka iyi show biz bro njyewe ntabwo bizi ko bamvuze si ukwezi kose bakamvaho buri wese agira umunsi we nawe ejo uzagira uwawe byakunda muyango we yarabyihakanye yaranabisobanuye yashyizeho umucyo avuga ko atari we ariko sabe ariho kandi no kugaruka kwe kambaki ye izaba inkuru tugiye kurya amafaranga ya sabe ahubwo sabe watwari ukagaruka imbere ya kamera cyane kabisa ntihanavuga ko irimo amakuru irimo imyidagaduro yigabanwa n'abaduhasho ariko na risike nyinshi zirimo noneho yego ikintu cya mbere umuvugizi wa RIB iyo atangiye gukora tension atangiye kuza imbere ya kamera akavuga ati ni abantu umwe mwabantu niba umuvugizi wa RIB ashobora gufata umwanya agafata iminota itanu avuga kuyifata ku mavuta agafata iminota itanu avuga kuri uriya mukobwa babuzanyije gutanga ama interview nabonye karara yamukoresheje sinzi niba wabibonye kandi umuvugizi yavuze yuko ntabwo yemerewe kabisa ndabesha icyo gihe rero bita karara iriya ni sisiteme yo kwereka ributi njyewe ntago mbatinya ntago mu nkanga ntacyo muvuze kubera yuko bajya baca umugari ngo agapfa kaburiwe n'iki ni impongo niba umuvugizi wari bavuze ngo uyu muntu niyemerewe kujya imbere ya kamera ngo atange igitekerezo wowe ukamuzana bivuze iki rero bivuze ngo harimo risike nyinshi kuko tuziro turuva abasesenguzi twajyanywe abanyamakuru bajyanywe bamwe na bamwe bivuze ngo ubu ngubu tugomba kurya turi menye kuko byanga byakunda amazi n'agakiri ya yandi bro njye nsigaye mvugana na ziga byarakomeye uzi umuntu wa za videwo zo bite umunsi haje videwo ejo haje videwo sindi mwese bavuze sonia sindi bavuze ndi bavuze ne ibintu iyo umuntu ya videwo yashite kamara ibyahishwe byose hari umunsi bizajya kumugaragara sisiteme yakoreshwaga n'urubyiruko rwa cyera ndetse n'abantu ba kera ibi bintu by'amavidewo no kohererezanya amavidewo ni ibintu bimaze imyaka n'imyaka
ubu rero nikikwereka yuko noneho tugiye kujya nkundura aho tubona n'abantu tutatekerezaga yuko babikora ukabona video kabona barabikoze ariko uzi nkubu uzi nkubu ducakiye video ya Saba ari kwikinisha urashaka uyi bitya matiko uzi nkubu tufashe video ya citarimo ako sikuno bicho bwo bisi cyitabaga kwihisa bya cyitabye naya cyitana cyitana umugabo cyitana imfura biranago yabikora uko mubeshye ariko bivuze iki rero biragoye kugira ngo ubone umukobwa mwiza muri Kigali iriya video utayifite bose n'ubukene naba diaspora bashuka oya naga ari ubukene amaranga mutima aradutwara cyane amaranga mutima haraba sorry bakangisha bakobwa ko kugira ngo bakundane no kubanza kamwiyereka kugira muzatanuka kagiye kugati ndayishyira hanze usibye nibyo ngibyo donc kohererezanya ubusa ni signification yo kwereka umuntu kumunzi wese unamwizeye ako nawe ngufite mu diaspora kama gatanya mbyumva nta mu diaspora afite ngewe barabeshya rwose wahe kandi ubwo nenegeje byo yawe nawe uri cyane kamwizuguri ibyo ayo makuru babaye bahari anabonetse nta cyo kuri akwezi bagukozemo akazi ubone ibonetse byakorohera iki diaspora ndavuga nabantu bahongo ko yimihanda bakorohera njewe rero ndi umwe mu bantu batcyarije ugutwi kwanje n'amaso yanjye gusoma comment mbizimvugwaho ndi umwe mu bantu banazisubiza nibwo sinzi n'ubugira ni biganiro byanjye iyo umuntu ambiye iyo umuntu njewe umuntu araza kambiye ariko bari ku mutipe nimbwa nkaita mbwira ni yo bro usiko nari nsikuri igicucu nibwo kimenya ko ndimbwa njewe maze imyaka n'imyaka mbizi ko ndimbwa yego urumva rero ikintu wamvugaho yaba kibi yaba cyiza njewe ndacyakira nemeye buri rero dore kintu kinini abantu bari kuri murandasi cyangwa aba YouTubers batazi ntabwo bazi ko inkuru mbi ni inkuru nziza byose bikora umuntu hari abantu dufite muri iyi mihanda bakeneye kuvugwa neza gusa ntacita cita ntabwo yumva wamuvuga ibintu bibi wamurata ibyubahiro wamusingiza wavuga ibigwi bye uri kumva undi muntu utinya kuvugwa nabi buriye kandi utanabikwiriye kiramani buriya atinya umuntu umuvuga nabi hari abantu muri iyi mihanda rero iyo umuvuze neza yagwiye icyo ushaka ariko wavuga amakosa ye nigeze kuganira na Tiger B abantu bakomeza kuvuga yuko ndi nkuma mashya ya The Ben buri gihe bakabikora tujyana Kampala byaye Kampala uyu Alex Muhangi ni wari wa Dostins niwe watwakiriye mageze turagana tujyana ikiganiro nsanga afite mu mutwe The Ben yarambwiye ati rero ntukavuge ibyiza byanjye gusa gerageza uvuga naho nakotoye ibyo byiza gerageza uvuge n'ahantu nakosora njyewe ntabwo nkunda umuntu mvuga neza gusa no uhora unsingiza ndasana bikira Maria n'iki nta kosa ngira wowe niba ugiye kuvuga n'ibyo gukora ikiganiro kora 50 y'amakosa mfite ndetse ushobora kuvanamo kamwe kamhindura nakosora siko kwiza cyangwa se nkagira n'ahantu uvuga atahantu harimo imbaraga abahanzi benshi rero aba influencer benshi abastari benshi bo mu Rwanda banga abantu bavugaho inkuru mbi buriya urugero rw'umuntu ukunda inkuru mbi kuri we kandi abantu benshi ntabwo babizi Filipito nta kintu zimutwara inkuru mbi ntacyo zimubwiye Kenisi nta kintu bimubwiye kumuvugaho inkuru iyo ari yo yose Shadibu we yanakwishura kugira ngo umvuge inkuru mbi Jihadi kumuvuga nabe ubwo iyi video ni yawe ninja naka gapipi kangana ngo rya yewe ni njewe ahubwo batinze kubizana uri kumva bivuze iki rero hari abantu baba bariyakiriye baramenye ubuzima twajemo ni ubuzima bw'indorerwamo bro aho umuntu duhurira kwa rubangura akayibona ko niyo gushesheje nsa nabi ejo akabivuga muri comment ubwo buzima rero wagiye imbere ya kamera siko bimeze abantu uba ugomba kwakira ibitekerezo bya buri muntu ibikuvugwaho bibi n'ibikuvugwaho byiza reka nkwereke eminyawe sanyuzeho hano eminyawe muri bya bihe oya ego eminyawe muri bya bihe bamvuga yavuze uburyo tabishyanye kamaro bavuze ko ari umutinga ibyo bintu nibyo njewe sinankuru nabonye kamarade bari bivuze ko yirira abana ariko reka mubwire buriya umuntu wabivuze
arabizi ko ari we nahereyeho Mashu uyu mubiri Abantu numuyumbe cyane cyane kabisa uri kumva se bivuduki rero njewe nakiriye byimvugwaho bibi ndabyakira uyu eminyawe ari mwa gukoze ingo nkiburana bya bibazo yakoze inkuru avuga uburyo kingo impamvu uriya muntu twabanaga yagiye ari uko nateye ndu mukobwa indi fita amezi atanu ari ibinahimbye gusa ndamuhamagara tushanga muri Jens Committee gukamarade ngo mpani ngiriya nkungu rukoze ngihangane ngo mpani ngo ni show business turabanye aramuhamagara nka mu kiganiro njewe nakiriye ibintu byose bimvugwaho bibi byose karara ejo ndi yavuze uburyo kingo nagiye muri anniversaire ye ngo ntahana tekawe warabyumvise ariko nagufi ariko ibaze wumva ubupfu niba dufite abagore ushobora kujya gusura mu ngo zabo katuvuga umubyeyi apana umugore niba ushobora kujya muri anniversaire y'umubyeyi runaka ejo akagucurira ibiryo yakugaburiye abizi yacu n'ikinyoma ni scam mu buzima twe tutaviva yego twemeze ikindi abantu b'abahanga muri game cyangwa abakwiriye cyangwa bakora ibintu byiza ntabwo tubaha agaciro ahubwo duha agaciro abantu badufera ariyo mpamvu rero njyewe nahisemo kwakira ubuzima bwose nzahura nabwo muhano igihe cyose nzara nkiri muri industry dore ko nazayimaramo n'igihe kinini rwose ndi hafi kubivamo rwose ibyo ni ibintu nkwibwiriye oya umuyobozi warasezeye upampe oya nk'uko muri business imwe uyivamo atari uko yanze ahubwo ari ukugira ngo urebe no mu yindi ibintu nk'ibyo ngibyo nagaruka ngo ngivuyemo none ahangaha ariko hari n'ukuntu mba mitekerezo kubera yuko tugeze oya nabe diaspora tugeze mu gihe umuntu azajya usanga yapfuye bamuroze bamufungishije bagize gute iyo uvuzeho umuntu inkuru adashaka ibiganiro byinshi titre ni riburiburiburibu famiye rero kubona izo titre ngo riburiburibu biranazikanga hari n'igihe usanga n'umuntu wawe n'iki atabyishima avuga ati ibi bintu bizagukoraho nyabona cyangwa nawe uwo mutima nama nyine ukavuga uti kubera iki naguma muri ibi bintu bifite risike hari utundi tuzi nakora ya mbese nakomeza gusohoka nyine ku byo biva muri risike cyangwa se biragoye ni imitekerereze yacu twebwe kubera ko twe dufata ibintu tukabishyira ku rundi rwego bitariho ariko hari ibihugu bimaze imyaka n'imyaka iyi sisiteme barayakiriye Uganda ntabwo wavuga umuntu ngo yambaye ubusa ngo ngana kujyana kuri sitasiyo ya polisi no hari ibihugu biba byarakiriye ko showbizi ari showbizi hari ibihugu bo ubwabo abasitari biyishyurira aba influencer kugira ngo bavuge basohore indirimbo basohore amavideo yabo bari gukina yamanuze y'urukozasoni hari abahanzi akubwira ngo njyewe ntabwo nava mu rugo nambaye imyenda mbese ntabwo ujya ubona Kim Kardashian sujya ubibona Kenya West Kenya West akavuga ati njyewe umugore wanjye mba nyine ko yambara ubusa agapipi kakajya hanze ariko twebwe ni sakiri rego iyo uvuze umuntu ikosa ije ibintu byose ni ribu ibimwe navugaga abasitari bacu barashaka kuvugwa ibintu byiza gusa ntabwo byakunda cyane ntabwo yakoraga byiza ukomeze kuri cyane sho umuntu yakibaza ngo izi sitirayike abakozi zabo sabe niyo herere y'abakozi kubera yuko none se ayiteye n'ibiri mu mitwe y'abanyarwanda byavamo ahubwo njyewe ndiwe nakoresha iriya sisiteme ya jihadi iboni yanjye uyu ni njye ahubwo mwari mwaratinze kubimenya kaza akicara akisobanura niyo mpamvu nabwiye ngo sisiteme yafashije yago kugira ngo abone ya big energy ni uko yaje akavuga uburyo buri musitari wese ni icyana yaje avuga ububi avuga uburyo bamugambaniye si ugira ngo sabe ni uko yaba atamugambaniye ni uko adafite abantu bamwanze nawe naza avuge wese y'imana yenda nta mbabazi numva yasaba yago uzi impamvu ikintu yago arega sabe amurega yuko abatumirwa
sibyo yabashimutaga akabishyura kandi ni business noneho ngaburarirwa ifite uburenganzira bwo kwinjira mu kabari ikavuga ngo izi nzoga zose zitari zaburarirwa zisohoke ndazishyuye birakwereka ko rero Sabine bariyo system yakoreshaga ni umuhanga ntabyo gusaba imbazi bikeneye ntabyo wasaba imbazi ikise ni kata n'akazi ke niko gapanze Sabi buriya bijyanye n'akazi mu ba YouTubers benshi ba hano nta muntu n'umwe kabisa wamwigererezaho niba umuntu ageze ku rwego ashobora kubwira ati ngewe ndagwigiumba $1 ariko ntuzatanga ikiganiro hariya nawe muhe bibiri nawe mumfate nubwira uti ni kwa Sabi yaguhangaye n'igihumbi ngewe ndagwiga 2500 ntuzahesaba ikiganiro none se Sabi araregwa iki none se uretse ishyari umuntu ntabwo yakora kuri icyo nozose none se ntabwo uzi abakinnyi bakubwira bati turamuha amafaranga ashoboka yose ariko ntave muri apel ngo ajye muri reyo Sabina baza sabari yago ni sisiteme yabwiye yo kwiriza kandi ya sisiteme yaramuhiriye reka turebe nibizakomeza kumukorera papa wanjye reka turebe Sabina yabakoze nubwo za strike bakoresha video ye yayiha karara wenyine n'abandi bose akabihore kuko turi benshi ariko na karara nawe karara agomba kubyitwaramo gahoro kubera yuko hari abantu bazi ko ari intyoza mu kuvuga bigira n'abana beza buriya niyo mpamvu nabwiye ngo sisiteme ya karara no kwigira umwana mwiza uburyaryo ariko amabi ya karara agiye kujya hanze aragira se nawe hari video yasize ihari kamara sansane